turarebera hamwe akaga cyangwa se ibyago 16 dushobora kuzanirwa no kurya umunyu urengeje urugero. Ndabisubiramo, ni karoti, ni igitunguru gitukura mu gufasha impyiko cyane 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 ku bantu bafite akaga kakuruwe no kurya umunyu mwinshi. Byombi byongera vitamini mu maraso, bigakiza izi ndwara tugiye kubabwira 3 zikurikira. Iya mbere, bikiza amaraso yihuta cyane mu mitsi. Icya kabiri, uyu muti uvura indwara y'umutima. Icya gatatu, kubyimbagirana kw'ingingo. Ikiganiro cy'uyu munsi turibaza icyo umunyu mwinshi utwaye ubuzima, niki kurya umunyu mwinshi bitwaye amagara y'abantu. Turareba n'akaga kihishe mu gukunda kurya umunyu mubisi. Umwinshi utwaye iki, umubisi wo utwaye iki, hanyuma turaza no kurebera hamwe n'inama ese uri mu rugero ungana ute. Nibyo tugiye kuba tugarukaho muri kino kiganiro. Niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru. Turabasuhuje kandi tubifurije ibyiza. Ikiganiro cy'uyu munsi turibaza icyo umunyu mwinshi utwaye ubuzima, niki kurya umunyu mwinshi bitwaye amagara y'abantu. Nicyo kiganiro turaza kuganiraho. Turareba n'akaga kihishe mu gukunda kurya umunyu mubisi. Umwinshi utwaye iki, umubisi wo utwaye iki, hanyuma turaza no kurebera hamwe n'ibindi byadufasha n'inama ese uri mu rugero ungana ute. Nibyo tugiye kuba tugarukaho muri kino kiganiro kigufiya tuza kugirana. Ubundi uyu munyu turya witwa urugera, uyu w'umweru abatabizi bita table salt, ababisobanukiwe bakawita cooking salt, wagenewe gutekwa, ntiwagenewe kuribwa ari mubisi, kuko hari ingaruka nyinshi ziterwa no gukunda kurya umunyu udatetse, waba mwinshi ho kikaba ikibazo. Ni ingenzi mu mubiri, umubiri urawukeneye kuko ugizwe na chlorine ndetse na sodium. Sodium na chlorine, sodium and chlorine bigahurizwa hamwe muri laboratwari mu ruganda hakavamo urugera umubiri ukeneye, kuko bifasha umubiri, ufitiye umubiri akamaro cyane si wo kwirengagizwa, kuko ufasha umubiri mu mikorere y'akazi k'uturemangingo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, gutunganya amazi mu mubiri. Icya gatatu, gufasha imikorere y'umutima ndetse no gutunganya imikorere y'imitsi. Ibyo rero ni ingenzi, ntabwo ari uwo gutabwa no kwirengagizwa. Kimwe ujya wumva abantu bavuga ati njye navuye ku munyu, oya, keretse niba barakwandikiye muganga akakubwira yuko ukurikije uburwayi ufite utemerewe kuwurya, naho ubundi ni ingenzi ku mubiri wawe ariko ukaribwa uri mu rugero. Ese utwaye iki iyo uriwe ari mwinshi? Nk'uko mubizi, ibirenze byose urugero, ibikoreshejwe byose ku rugero rurenze ibirenze byose biba bibi, tout excès mauvais, niko bajya bavuga. Turarebera hamwe akaga cyangwa se ibyago 16 dushobora kuzanirwa no kurya umunyu urengeje urugero. Icya mbere, urutera umuvuduko w'ikirenga w'amaraso, hypertension cyangwa se hypertension. Ubundi bigenda gute? Umunyu mwinshi ushobora gutuma umuvuduko w'ikirenga w'amaraso wiyongera, bigatuma umutima uhatirwa gukorana cyane imbaraga nyinshi, noneho ibi bishobora guteza indwara z'umutima no kugabanya imikorere y'impyiko. Urumva yuko ari mubi. Icya kabiri, kurya umunyu mwinshi bishobora guteza ibibazo impyiko. Impyiko zikananirwa gusohoza no gutunganya inshingano zishinzwe. Bigenda gute? Kurya umunyu mwinshi bishobora guteza ikibazo mu mpyiko, kuko bigabanya ubushobozi bwazo mu gutunganya amazi n'imyanda mu mubiri. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, kurya umunyu mwinshi bitwaye nuko bishobora guteza ibibazo by'umutima. Gute? Umunyu mwinshi ushobora gutera ibibazo ku mutima, by'umwihariko ku bantu basanzwe barwaye iyo ndwara y'umutima. Icya kane,
byangiriza cyangwa se bibangamira imikorere myiza y'amatembabuzi. Iyo umubiri wihutira gukoresha umunyu mwinshi umuntu aba yariye, umubiri ushobora kubura amazi ibyitwa dehydration, bigatera ibibazo mu mikorere y'umubiri. Icya gatanu, umunyu mwinshi utuma imyunyu ngugu ishinzwe gusanura no gusana umubiri iba mikeya. Gatandatu, umunyu mwinshi utuma ubushyuhe bushinzwe gukwirakwiranya intungamubiri mu mubiri buhindagurika. Icya karindwi, utera kwiyumvamo intege nkeya. Umunani, intege nke zo mu rusobe rukoresha ubutaraga cyangwa se systeme immunitaire cyangwa se immune system. Icyenda, umunyu mwinshi utera kuvira mu nda no mu bwonko. Icya cumi, umunyu mwinshi utera kuziba kw'imitsi. Cumi na rimwe, gukunda kuribwa akaberetwa, umutwe w'akaberetwa n'umutwe urira uruhande rumwe, ibyo bita migraine. Noneho cumi na kabiri, kurya umunyu mwinshi gutera kurwara ishinya n'ibinyigishi by'amenyo. Cumi na gatatu, kuribwa mu mara cyangwa se pain in intestines. Hanyuma cumi na kane, indwara ya karizo ishobora guterwa no gukunda kurya umunyu mwinshi. Cya cumi na gatanu, usanga byoroshye gufatwa n'igituntu. Abantu bakunda kurya umunyu mwinshi urengeza urugero bishobora kubazanira ikibazo cyo kurwara igituntu. Cumi na gatandatu, umunyu mwinshi utera kanseri. Bigenda gute? Ubundi uyu munyu turya iyo ubaye mwinshi mu mubiri cyangwa se mu maraso utuma amazi adasohoka mu mubiri nk'uko bikwiriye. Iyo amazi adasohokeye mu mpyiko nk'uko bikwiriye, n'imyanda nayo yagombaga gusohoka iguma mu mubiri, maze uwo mubiri ukabuhindutse uruga rw'indwara nyinshi na kanseri zirimo. None ingingo tugezeho ni ukwibaza ngo ese umunyu uri mu rugero utari mwinshi utari mukeya umubiri ukeneye ni uwuhe? Inama tugirwa, abantu bakuru basabwa gufata urugero rwa garama 5 kugeza kuri 6 z'umunyu ku munsi. Ibyo ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga nka 1/4 cy'ikiyiko, cya kiyiko ibyitwa teaspoon cyangwa se tablespoon. Urwo rugero ni rwo rufasha ubuzima bw'umutima n'impyiko burindwa cyangwa se buba butaraga bitewe n'icyo kigero. Aho ni ku munsi. Ibyo kwitonderwa kuri iyi ngingo ni bitandatu. Icya mbere, ibyo kurya bitagira umunyu ni ingirakamaro ku bantu barwaye indwara z'umutima, umwijima ndetse n'indwara z'impyiko. Iyo abantu basanzwe barwaye indwara z'umutima, umwijima n'impyiko bakarya ibyo kurya bitagira umunyu, ni ingirakamaro, aba ari byiza cyane ku magara yawe. Icya kabiri, hari indwara zimwe na zimwe zikeneye umunyu mwinshi. Ibyo biratangaje, ariko ubwo bumenyi ni ingenzi kandi ni ngombwa ko tubugira. Iyo ndwara twavuga indwara yo kuruka yitwa vomisema cyangwa se vomiting. Indwara ya kabiri ni indwara y'impiswi diarrhea cyangwa se diarrhea. Indwara ya gatatu ni indwara yo gusohora ibyuya byinshi. Izo ndwara iyo umuntu azirwaye akenera, umubiri we ukenera gukoresha umunyu mwinshi, ni ingenzi. Icyitonderwa cya gatatu ni uko ibyo kurya hafi ya byose turya bifite umunyu. Nicyo gituma soya iri ku rutonde rw'ibyo kurya by'abarwayi bafite indwara zibabuza kurya umunyu. Icyitonderwa cya kane, hari indwara ya thrombose cyangwa thrombosis. Iyo ndwara ni ukwipfundikanya cyangwa se kuzana imisenyi mu maraso. Iyo ndwara iterwa n'ibintu byinshi, ishobora kugira impamvu nyinshi ziyitera. Muri zo harimo kugabanuka no kumagana kw'imitsi ikaba mitoya, bishobora gutera indwara ya thrombose. Noneho kurya amavuta menshi afite urugimbu rwinshi, icyo gitera indwara ya thrombose. Ndetse no kurya umunyu mwinshi
bishobora kugira ingaruka n'uruhare mu gutera iyi ndwara ya thrombose cyangwa se thrombosis. Icyitonderwa cya gatanu, ikindi tugomba kumenya nuko abantu bimenyereza kurya umunyu mubisi amaherezo bakunda kurwara indwara zo kururimi. Kurya umunyu mubisi ukabona abantu baragiye mu byo kujya bawutetse babitetse ariko bazanye umunyu mubisi bongeye ku byo kujya bitetswe cyangwa se hari n'abafite akamenyero kabi ko gufata mu masalade mu byo kurya bibisi bari kurya bakamena bakaminjiraho umunyu mubisi hejuru n'abandi bakajya magi bakongeraho umunyu mubisi hejuru. Ibyo byose ni akamenyero kabi abajijutse n'abashaka amagara mazima basabwa kwirinda. Icya gatandatu cyo kwitondera ndetse no kumenya, ufashe karoti ugakatiraho onyo, ibyo ngibyo bifatanyiriza hamwe mu murimo wo gufasha no kugoboka impyiko. Ibi bintu bibiri birakenewe cyane ku bantu barwaye indwara zikurugwa kandi zikazanwa n'umunyu wabaye mwinshi mu maraso. Ndabisubiramo, ni karoti, ni igitunguru gitukura, washaka washyiraho ikiyiko cy'ubuki, waba ufite n'amavuta ya elayo ukayashyiraho ibiyiko bibiri. Ibyo bigufasha mu gufasha impyiko cyane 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 ku bantu bafite indwara cyangwa se bakururiwe n'akaga, bafite akaga kakuruwe no kurya umunyu mwinshi mu maraso. Byombi byongera vitamini mu maraso bigakiza izi ndwara tugiye kubabwira eshatu zikurikira. Iya mbere, bikiza amaraso yihuta cyane mu mitsi. Icya kabiri, indwara y'umutima ni umuti w'ibi bintu. Uyu muti uvura indwara y'umutima. Icya gatatu, kubyimbagirana kw'ingingo. Ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane. Bibiliya iravuga mu Migani igice cya 12 umurongo wa mbere ngo, ukunda guhugurwa abakunda ubwenge ariko uwanga guhanwa abasa n'inka. Ibi tubagejejeho twabikusanije tubikuye mu gitabo cyitwa Tumenye Kwivura, volume ya 3 page 61, na volume ya 4 yitwa Rinda Ubwonko Bwawe page 61. Tubifurije imyumvire myiza no kugira amagara mazima. Imana ibarinde. Nimuhaguruke mukwire ku isi, mubwiriza Yesu mukize imitima igiye kurimbuka. Nimuhaguruke.